kiganiro sangisa kuruhura amahoro banje kwifuriza mwaka muhire wa 2021 nizera ko Imana izabana nawe muri byose ari mu muryango wawe ari mu byukushyira amaboko ari mu ngane yawe n'Imana. Ubushize rero twari mu biganiro byashize twari kugana ku Mwuka Wera, twabonye ko Umwuka Wera twemeza icy'icyaha, twabonye ko icyaha cy'urwangano, icyaha cyo gukunda amafaranga, ndetse mu biganiro bibiri biheruka twabonye ubuhamya bwa Pasteur Clement Rwigamba twita Dadi. Ariko kubera ibihe turimo cyo gutangira umwaka mushya n'abayisubitse iyo gahunda tuzayikomeza gutaha, tukiganira ku cyigisho nise byuka urabagirane. Mbere ko dukomeza reka dusenge. Yegura ku ngoma Mana ishobora byose, tuje imbere tugushima, tushimiye umwanya mwiza duhaye kuganira ku ijambo ryawe. Turagusabye Papa kugira ngo Umwuka Wera tuyobore muri byose. Turagusabye kandi ngo waba aremerewe n'ibibazo binyuranye by'isi, wafite agahinda wese aze imbere yawe umuha amahoro mvajuru. Kandi dusabiye n'imiryango yacu bari hirya no hino kugira ngo n'abakumenye baruhukire imbere yawe, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Nkuko navugaga rero tugiye kuganira ku kiganiro nise ngo byuka urabagirane. Uyu mwaka ushobora kuba utarakwereye neza. Uyu mwaka turimo kurangiza 2020 habaye n'ibintu bidasanzwe bya COVID-19. Abarafite imirimo hari abayivuyeho, hari abakodeshaga amazu bafite abazi makodesha bapangaye bavamo, hari abapfushije ababo. Mbese ibibazo uyu mwaka mu by'ukuri ntabwo navuga ngo wagenze neza kuri benshi. Uretse ibyo rero, nubwo ibyo bitabaho, ariko urebye kamere y'umuntu, Pasteur Mpyisi yivuga ngo twavukiye inyuma y'urugo. Kubera icyaha cy'ababyeyi bacu basuzuguye Imana bakarya ku giti cyabuzanyijwe, biruka muri Edeni ahantu hari haguwe neza banezerewe, barirukanwa bajya mu bibazo, biratangira gupfa, utangira kubabara, uyu uratangira byose, mbese byari byose tuzi biratangira. Nawe ushobora kuba uri mu bibazo bikuremereye cyane, ariko bikatumaze dusome n'iryo somo tugiye kuganiraho rivuga ngo byuka urabagirane. Ni isomo tubona muri Yesaya, n'amagambo umuhanuzi Yesaya yanditse mu gice cya 60 umurongo wa 1 n'uwa 2. Haravuga ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Dore umwijima uzatwikira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga, ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho. Aya magambo ushobora kuyumva uti ngewe ibibazo ndimo ntabwo bishoboka rwose, nta kunabivamo, nta mucyo wandasira. Satani rero burya agengura abantu ibintu byinshi. Hari n'igihe batari ikibazo ariko akakigira ikibazo. Muri iki cyumweru ndumva ejo bundi hari umukecuru twagiye guherekeza umubyeyi mwiza cyane, bavugaga neza cyane, ari muzi ariko imico ye ntabwo neza cyane. Ubwo rero umukobwa we amuvuga yavugaga ko yamweretse urukundo rudasanzwe, nyina yamweretse urukundo rudasanzwe kubera ko yakuze yumva ngo ari mubi. Uwo mukobwa ntabwo ko Satani amwongorera ko ari mubi, kavuga ati ntabwo usa na mukuru wanjye, sa na murumuna wanjye, ntabwo usa n'abana banyu rwose, akumva ari mubi. Ariko Imana ishimwe ko yagize nyina wamuhumurizaga, amwereka urukundo by'umwihariko, aza kumva ko atekanye ameze neza kubera ko nyina yamweretse urukundo. Ariko nababwiraga akantu gato gashobora kuba akantu gatoya cyane, ariko Satani akakwereka ibindi. Uretse rero nako kana kwita gatoya, hari igihe kuko uri mu bibazo bikomeye. Ushobora kuba uryamye, kuko amagambo turavuga ngo byuka urabagirane. Ushobora kuba uryamye mu gahinda agenda kakurenze. Ushobora kuba ufite uburwayi budakira. Ushobora kuba wihebye ubukene bwakurenze. Ushobora kuba ufunzwe utazi igihe uzaviramo kandi ufite umuryango yenda ureberera, ukwiye kureberera. Ibibazo ni byinshi.
hari muri Bibiliya hari urugero ngira ngo ntange rw'umuntu wanyuze mu bibazo biremereye cyane, ngira ngo murumva uwo ari we. Umuntu witwa Yobu. Umuntu witwa Yobu yari umuntu ngo wakiranukaga ku isi hose, donc yari umuntu n'Imana yirasa imbere ya Satani. Usoma igitabo cya Yobu guhera ku murongo wa mbere wabibona ko yari umuntu ukiranuka cyane. Ariko uretse ibyo gukiranuka, Imana yaramuhaye n'umugisha. Imuha abana abahungu n'abakobwa, imuha ubutunzi bwinshi, imuha umugore. Mbese Yobu rwose yahoraga ashima Imana, anezerewe, ameze neza, yumva ari mu murongo w'Imana. Ariko igihe kiragera, kubera nyine biturutse no kuri Satani, buriya ntitukibagirwe ko Satani aba ari inyuma y'abiriya byose. Keretse iyo wakoze icyaha nyine Imana umubyeyi wawe yakwita urushyi, birashoboka. Tuzabiganiraho mu biganiro byayo bizakurikiraho. Ariko Yobu we ni ibintu Imana yemeye, ngira ngo bizanyuma mu myaka natwe turabyungukiramo, niko navuga, kugira ngo tuzabone uburyo twakwihangana tuvuga ngo nayo yarihangana. Yobu rero yagize ati umunsi umwe, turabizi ntabwo tujya kwasoma, ariko turabizi ko umunsi umwe abahungu n'abakobwa bageze icyo bapfira, umunsi wose barapfa bararangira. Ntibyagarukiye, ahubwo Satani yaravuze ati no, ntabihagije, akomeza gushima Imana. Noneho ubutunzi bwe bwose nabwo buragenda, bwose buragenda. Ntibyagarukiraho, reka ariko dusome tukiri naho ngaho, yenda turebe ko byabaye, bwa butunzi bumaze kugenda. Turebe muri Yobu igice cya mbere 20 kugera 22 twumva kwavuga. Maze Yobu ahera ko arahaguruka, ashimura umwitero we, arimoza yikubita hasi, arasenga ati navuye mu nda ya mama nambaye gusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye, kandi Uwiteka niwe ubintwaye, izina ry'Uwiteka rishimwe. Muri ibyo byose Yobu ntiyakoze icyaha, haba no kwihereza ku Mana. Yobu rero ntabwo byagarukiye, ahubwo ikintu ngiye mbona cyane namubaje cyane nuko inshuti ze zaje kumuhumuriza, zitwa ko zaje kumuhumuriza ngo zamaze iminsi zitanavuga, zifite agahinda, ariko zagezeho zimushinja icyaha. Yobu rero ntabwo byagarukiyeho, ahubwo n'umugore we yari asigaye yakwiye kumuhumuriza, yaravuga ati yakana Imana wipfire. Muri ibyo byose Yobu ntabwo yigeze yihakana Imana, ntiyigeze yiheba. Ahubwo dusomye Yobu igice cya 22 nacyo gisoza kire gitabo cya Yobu, za nshuti zamuguye nabi, umugore ngo ati tuko Imana ihakana Imana wipfire. Dusomye turabona ko Imana yageze ikabwira Yobu ngo nasabire ba bagenzi be batatu bari baje kumusura, bayitwa ko ari kumurize ko baje nabwo bamuri ikigeragezo. Yobu arebera ko ushobora bareba nabasabira umugisha nti ko Imana yavuze ati nutadonde kugira ngo babadire basabira umugisha. Ariko Yobu ngo ndereka nsome Yobu 22:10, Yobu agisabira bagenzi be, Uwiteka ahera ko aramunamura, amukiza ibyago bye, amuha ibihwanye n'ibyo yari afite kabiri. Nuko abavandimwe bose bamusangana na bashiki be bose n'abari baziranye nawe bose, basangirira nawe mu nzu ye, baramuririra kandi baramuhumuriza kubw'ibyago Uwiteka yari yaramuteje byose. Turasoma mu Isezerano rya kera wandika, Uwiteka yarabwiye, ariko ntabwo ko Satani yari inyuma y'ibyo byose, turabizi. Baramuhumuriza ku rwego Uwiteka yari yaramuteje byose. Umuntu wese amushumbusha igice cy'ifeza n'impeta y'izahabu. Ndagira ngo mbwire mwene data, aba bantu dore baje ku munota wa nyuma, niko navuga. Wakwibaza se mbere bari hehe? Mbere bari hehe? Ko yapfuje abana bareba, ubutunzi ukamushiraho areba, ba bantu b'inshuti bakaza bakamushinyagurira, ba bantu bahari bavandimwe dore barabona abavandimwe n'abashikire. Ariko Imana hari igihe yemera ko muvandimwe nkunda, hari igihe Imana yemera kunyura mu kigeragezo ikamera nkaho ucecetse, abavandimwe bakamera nkaho bacecetse neza, ukibaza se bari abantu barantaye ko nabagira ibi n'ibise bite. Ni ngombwa Yobu rero abaniye neza, ariko Imana hari igihe yemera kunyura muri icyo kintu kubw'impamvu. Iyo bahita baza kumuhuriza ntabwo ubuhamya bwari kuba buhari. Ariko ndagira ngo mbwire ngo nawe ntukarakare umwana w'umuntu ngo ntabwo ngo dore ngo nimwita ntiyansuye, ngo dore narahombye, naracuzaga ndahomba, barangiye inshuti zose zimvaho, ngo dore nararwaye. Oya, wowe niba uri umwana w'Imana, turaza kureba ibanga, turanariza urugendo rwo kwishima ku mwana w'Imana. Ibanga n'iryo banga niho tuza kuganisha rundi.
menya ngo niba umwana w'Imana nyakuri wamara barakurikira Yesu ukiyemeza kumukorera ukiyemeza kumubera ambasaderi hano ku isi, menya ngo ibyo unyuramo byose Imana ifite impamvu yabyo. Imana rero ko bari abavandimwe bose bamera kuri uyo bamaze kunyura mu kigeragezo cya Imana kutakora cyo cyanyuma cyo bagoreka sabire umugisha bari abantu, nibwo noneho Imana yafunguye inzugi b'abantu baraza baramushumbusha bamuha amafaranga bamushumbusha igice cy'ifeza n'impeta y'izabo. Yewe ndavuga ko iyo mpeta ni Imana yamwambitse impeta yari yagitsinze rwose. 12 ni Uwiteka ahira Yobu ubwa nyuma kuruta ubwa mbere, agira intama 12,000 ibintu byose byikubye kabiri. Ndetse yabyaye n'abana, abana bo hari wakoze komeza ati abana bo ntibishyuye kabiri kuko abana bo n'ubundi azababona mu ijuru, babana be n'ubundi azabona mu ijuru, baramugwaniraga neza. Ubwo nagiye ngo isomo wavana hano kwa Yobu nuko nibura n'ikigeragezo witanyangura abantu ngo utangira ucumure mu mutima ngo baramvuga ngo bari bansura ngo bamfasha, reka iyo baba yihorere rwose nta mpamvu yayo. Yobu rero ni ntuza ni urugero rufatika. Nagiye nganira n'abantu nkikora no harabungana ko cyane niko nahoranaga na wenshi abadamu bapfusha abagabo muri jenoside bakabasenyera bakabatema barabatemye bana bifubye n'ibyo. Ntabwo Yobu rero utekereza nawe ni ururi muzima nubwo gutuma igisebe cyarakize. Yobu rero yariciye mu ivu ibintu byo njya nibaza niba hari ikigeragezo cyageze kuri Yobu bambe cyane kigera kwa Yobu atanyuzemo, ariko byose arabitsinda. Yobu rero nabura ko najyaga mbira abadamu cyangwa abana bifuye cyangwa byose bizo mu kigeragezo ngo bamvuze banyanze. We no, Yobu baramu inshuti zose zamuvuyeho kwiza ku mugore yishakiye kugeza ku abana baba bategera ngo bamuhumurize. Nta muntu n'umwe ishobora bitwa ko inshuti bamushinja icyaha. None Mana yanjye mbega ibintu byari biteye ubwoba, ariko Yobu ahagarara ashikamye. Turabona ko yabitsinze rwose. Wambaza uti se kuki Imana yemera ko ibi bintu byose bitugeraho? Hari isomo ndamaze kurivuga hano kenshi cyane, ndarikunda cyane njya nivuga rwose kubakurikira ibiganiro murarizi. Munyamwana namwe arafashe umutwe nk'uko narifashe umutwe niwe hani igice cya 9 kwera ku murongo wa 1 kugera kwa 3. Hahandi babaje wa muntu babaje Yesu ati kuki umuntu yavutse ari impumyi? Aravuga ati ese niba akoze cyangwa ni nabyo bakoze icyaha? Aravuga ati oya, nta cyaha yakoze, uko yakoze icyaha suko abye bakoze icyaha, ahubwo no kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Nawe rero ushobora kuba uri ibibazo unyuramo, Imana iri umwana w'Imana izejana kwijana ngo imirimo y'Imana ikugaragarira muri wowe. Njya nkunda kubwira abantu ko murabizi abakurikira ibiganiro n'ubuhamya natanze, nashatse umugabo ufite imyaka 48, umunyarwandakazi namwe mu ndebere. Umunyarwandakazi ugiye gukina imyaka 48 atarashaka umugabo. Oh la, mwumva ibyo nanyuzemo. Ariko ndashima Imana ko nenahuye na Yesu nkiri muto, mbonye ufite 20 n'ingahe Imana mpura na Yesu rwose numva ndamaramaje, numva mpaye amahoro ntasobanura. Amahoro mvajwe ntabwo nigeze numva ngo ndahangitse ngo ntabwo mfite. Abanzi imbere barabizi hageze abona ni mfite isoni cyangwa ngize guya ntabwo numvaga ameze neza. Ariko mbabwije kuri ikigeragezo nabonye kiremereye cyane ngo mbaze imyaka 30 niko nta mugabo nashatse. No, niwe mwana w'Imana. Imana izaguha ubuhamya ufasha abandi ngo nta kana nabyaye. Abana barahari hanze hari giye bagira gufasha. Nanjye nta mwana navanye mu nda ariko ufite abana benshi kandi baranezeza. Ubwo rero si ngo none se ngo uracumbagira ngo warabavutse uremaye bugende ngo Satani kwanagira ngo wavutse uremaye kwara batagira ngo sinjyana umwitwa Vujisik Nick buri avutse atagira amaguru n'amaboko pe habe kuko ashima Imana ko yimbaza Imana. Nta kintu na kimwe ndabona ntabwo kibaho cyatuma umwana w'Imana yijujuta ngo Satani agukanagira ku gakanu ngo wihebe urambarare mu byaha, urambare mu gahinda, urambare mu kwiheba. Mwibuke ko isomo tuganira hano ngo byuko ugira gute urabagirane. Cyukurabagirana nta mpamvu Satani agukanagira ngo yebabone. Ndibuka rimwe kera nkiri muri Kongo, hari umugore twasenganagaza kutubwira umugabo we ibidayimoni byateye tujyayo. Yari umugabo w'amafaranga menshi ufite ikizu cy'igitabashwa. Turinjira
umugabo ari muri salo ajya kwisha munsi y'ameza. Ndebere namwe nyirurugo. Ariko ubwo dayimoni niba ari umusari injangwe, niba ari ubise atabantu kunyica simbizi. Ariko umugabo pe ufite amafaranga menshi wize yageze cyo ashaka kwisha munsi y'ameza. Satani none nawe arigiye akongorera, ukumva ukwiye kujya kwisha munsi y'ameza, ukumva nta gaciro ufite, ukumva nta kigenda. Ariko nabwiye ngo nta kintu na kimwe kera kirabura cyahungwa umwana w'Imana ngo aryamane, ngo arambarare mu gahinda, arambare mu kwiheba, arambare mu kwijujuta, arambare muri bya bindi byose. Oya, ni igihe cyo kugira ngo muri uyu mwaka, muri iyi minsi utangiye umwaka mushya, twatangiye umwaka mushya, ubyuke urabagirana. Amina. Vuti Satani ndakwa. Iyo umwaka utangiye banafata ingamba. Banafata ingamba rwose. Abo nafata ingamba ngifite ahanandika, nkandika ngo dibyo nzasengera. Akesha nibigaruka kugeza ku kintu cy'amasengesho, hari biba byarashubijwe nkabivanamo, ariko ibindi nkabigarura aho nsengera, ariko n'ingamba banafasha. Ndagira ngo muri uyu mwaka ufata ingamba imwe mu ngamba ni ingamba niyo ingamba imwe simenye bayita ingamba, ufate ingamba cyangwa icyemezo, ufate ikinyarwanda cyoroshye, ufate icyemezo cyo gusanga Yesu kuko uko ameze kose. Sinageze kwabira umugabo namenyanye nawe nkihura na Yesu, yararwaye sida, imisiti igabanyuka nari itaraza, ariko umugabo uteka muramwibuka, ndabwo ningira mu ijuru nzamubona rwose. Uwo mugabo yari afite sida y'ibimenyetso byose, aziko agiye kwisiga umugore n'utwana dutoye, ariko yakundaga Imana. Twajya kumureba akaruduhumuriza, akaduhumuriza ati yewe we, akaduha morale, akashaka kudusetsa kugeza ku munota wa nyuma agishikamye, kandi asigara arwaye nabi, adusigara utugufa, ariko kugeza ku munota wa nyuma papagemo ntabwo yeza ahungabana. Twamutaye papagemo ntabwo yeza ahungabana, simboneho ikintu na kimwe, nta kibaho. Jya mbwira Imana nta na kimwe, na Satani akabyumva, nta kintu na kimwe nzemera ko kimbyamisha ngo ndihebye gusa. Oya, ntacyo nzemera rwose, nta na kimwe. Aha rero reka tugenda tuve kuri aba barambariye mu byaha, ariko ndajya mubwire ngo niba bakubwira ngo arisomo nkunda cyane, rivuga ngo twari nk'ibi usomye muri za Rusimpasoma, ariko ndahavuga muri za 39:14. Turi birema byiza, turi biremwa twari mu buryo bw'igitangaza. Yes, uwaremwe none ruri kirenze wageze mu mwana w'Imana, wanditswe mu gitabo cyo mu ijuru. Ndagira ngo umenye ujye ugenda wewe. Amina. Genda wewe rwose. Impamvu rero byose byaje, ibi byose byo yanyuzemo, papa ye ibyunyuramo, byaburwaye bwose, kagenda kose, bwabuhemo bwose, bwabutindi bwose, biriya bintu byose ndagira ngo mbwire ngo nuko twavukiye mu cyaha. Usomye muri za 50 igice cya 51 niho ubona ukuntu ni umwami Dawidi wabyanditse n'amagambo meza cyane. Yari umuce ugufi kandi yanditse ari umwami. Aravuga ati Mana mbabarire ku ndwara zawe, ku mbabazi zawe nyinshi usibanganye ibicumuro byanjye. Akenshi tuba turi hariya twihebye kubera ibyaha, kubera ko muri Yesaya 48:22 avuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha. Mu by'ukuri ibyaha, iyo uri mu cyaha nicyo gituma ubura amahoro. Ariko undi umwana w'Imana by'ukuri nta byaha wishinja, ko ibyaha iteka Imana ribabarira. Iyo usabye urababarirwa, iyo usabye imbabazi y'icyaha urababarirwa. Ariko ukiri mu byaha nihangije ukarambarara hariya ntubone ibyaha byo, ukabona agahinda na byaha byose nyine uzunyuramo. Ariko uramutse wihariye by'ukuri, nyine byaha byo Satani agira kurambara hejuru, ukaryama ari ukarambara. Hano rero mvuga navuga Sawa wa gatatu. Mana mbabarire ko kubimbazi zawe nyinshi usibanganye ibicumuro byanjye, unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye, unyeze unkureho ibyaha byanjye. Reka ngere kuri 7 Yesu 3:4. Dore naremanywe gukiranirwa, mu byaha nimo mama yambyariye. Dore ushaka kuri mu mutima wanjye hataboneka, uzahamenyesha ubwenge. Unyejeshe zo undera, unyuhagire ndaba umweru ndushe urubura, unyumvishe umunezero n'ibyishimo, kugira ngo amagufa yagwavuniye yishime. Amina. Ibanga ryo kugira ngo ugire amahoro nyakuri no kwihana ibyaha, naho bya bibazo bikuzungurutse byo, mwibuke iki mutwe kiga ibyisho twiga ngo sanga Yesu akurura byose arabihura hatabuzemo na kimwe.
bwaba ari ubupfakazi, bwaba ari ubupfubyi, bwaba ari ubukene, bwaba ari ugupfusha abantu bawukunda, byaba ari guhemukirwa, bwaba ari ugufungwa, bwaba ari sinzi ibyo ari byo byose, ariko uko bisa kose nta kintu na kimwe nk'uko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 8 uhereye kuri za 28 kumanuka, nta cyatandukanye n'urukundo rwa Kristo. Habe n'urupfu, habe no gutotezwa, habe n'agahinda, habe no nta kintu na kimwe gishobora kuntandukanya n'urukundo rwa Kristo, habe na kimwe kiretse icyaha cyonyine. Ibyo rero wabunyuramo byose byuka urabagirane. Amina. Kubyuka urabagirane rero ntabwo upfa kurabagirana gutya. Yesu niwe mucyo nyakuri. Usomye ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 1 umurongo wa 9, ntabwo masoma ariko kubera ntabwo masoma, navuga ngo uwo niwe mucyo nyakuri waje mu isi ngo amurikire umuntu wese. Yesu niwe mucyo nyakuri. Kandi dusomye muri Yohana n'ubundi igice cya 8:12 ho reka masome Yohana igice cya 8:12 ho reka rwose masome niho havuga ko Yesu avuga ko ari we mucyo w'isi. Reka ho masome rwose. Yesu niwe yarivugiye muri Yohana igice cya 8:12 yarivugiye ati, Yesu yongera kubabwira ati, nigiye mucyo w'isi, unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato, ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo. Amina. Mwibuka gusoma ryacu rivuga ngo byuka urabagirane, ngo umwijima w'icuraburindi uzatwikira isi, ngo ariko wowe umucyo uzakurasira, niko twasomye. Yesu rero niwe mucyo nyakuri. Arabyivuye ati hariya mbere ni Yohana byanditse avuga ngo muri Yohana igice cya 9 ngo niwe mucyo w'isi waje kumurikira buri umuntu wese. Hano Yesu yabyivugiye ati muri Yohana 8:12 ngo nigiye mucyo w'isi, unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato, ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo. Haleluya. Byuka urabagirane rero. Sanga Yesu akuruhure. Nta kintu na kimwe kera kirabura cyatuma uva muri bya bintu byose usanga Yesu yarivugiye muri ibyashwe 20 ngo dore mpagaze ku ruhinda komanga, umuntu yumve ijwi ryanjye gakingura nzinjira dusangire. Amina. Araza mugasangira ubuzima bwose, araza mugasangira imirimo ukora, akazi akayivangamo. Njyambwira Imana kenshi muri iyi minsi ngo reka nivange mu byawe nawe uvange mu byanjye. Nanjye ngo ndi mu cyo kiza gukora, ariko hari ibyo nkora n'umurimo w'Imana nkora, nta bucuruzi nta bindi ndimo, ariko ni umwe muri Imana iba yampaye izi wivangemo n'uburyo mbanye n'abandi. Amina. Yesu rero ashaka kuza mutima wawe waze musangire, umufunguro ugeza muri ke mutima wawe, ubonemo byaha, ubyihane, none ubuzima bukomeze unezerewe, akubabarire kandi aguhamore umbaje. Iyo yari amaze kukumurikira ukiharuka mwana w'Imana, icyo gihe nawe umucyo. Muri Matayo igice cya 5:14 niho Yesu yabwiye intumwa ze ngo muri umucyo w'isi. Niba nkiri ku isi mu myaka 68 mfite ubu ngubu, hari abandi utabapfuye kera cyangwa bangana ngere kuba bamugaye bari mu buri bari ororongeye nkumva ndi muzima shima Imana n'ubu ndagiriwe. Hari impamvu rero ngomba kuvuga ngo reka aho ungerageze kuba umucyo. Hari amagambo nkunda cyane Pawulo yandikiye Abafilipi, reka nyasome, aboneka mu Filipi igice cya 2 umurongo wa 14-15. Reka aho masome. Mukore byose mutitotombana, mutagishanye impaka, kugira ngo mutabaho umugayo cyangwa uburyarya, muri abana b'Imana mutagira inenge hagati y'ab'iki gihe kigoramye cy'ubugoryi, abo mubonekeramo nk'amatabaza mu isi. Yesu ntabwo agenda ku isi ngo agenda akiza abantu, agenda abahumuriza, agenda ayigisha, agenda abwiriza. Kubwumva nta gihari, ahari mu by'umwuka, ariko ari muri twebwe abana b'Imana. Amina. Hano rero mu ab'iki gihe kigoramye cy'ubugoryi, ikasubiramo mwumve,
mube abana b'Imana mutagira inenge hagati y'ibihe y'igihe kigoramye cy'ubugoryi. Mana yanjye, hasigara ubugoryi buteye ubwoba. Umwana akaryamana na se, umuhungu akaryamana na nyina, abana bavuka abantu bavinimwe akaryamana bakabyarana, umwana akaryamana na nyina wabo cyangwa na nyirasenge. Biteye ubwoba. Umwana akica nyina, umubyeyi akica umwana. Yeba mbega ibintu n'igisimba bidakora. Ni igihe cy'ubugoryi rero. Abo mubonekeramo nk'amatabaza mu isi. Ese uritabaza cyangwa umwijima? Tukwiye kwa amatabaza. Hano rero ndababwire ngo umaze kwakira Yesu umutima ukwiye kwitabaza. Reka turebe ingero zimwe z'abantu babaye amatabaza. Hari agakobwa, abantu hari amakuru meza cyane nkunda mu bami ba kabiri. Umwana w'umukobwa bayitabaza gusa, bami ba kabiri igice cya 5. Bami ba kabiri igice cya 5. Bami ba kabiri igice cya 5 rwose hari inkuru z'umukobwa, agakobwa gatoya. Reka masome Abami ba kabiri igice cya 5 mpereye ku murongo wa 1 kugera kwa 19. Hatubwira amakuru, umutwe w'amagambo aravuga ngo ibya Namani umugaba w'Isiriya w'umubembe. Namani umugaba w'ingabo z'umwami w'Isiriya yari umutoni kuri shebuja kandi umunyacyubahiro, kuko ari we Uwiteka yaheshaga Abasiriya kunesha. Yari umugabo w'umunyamaboko w'intwari, ariko ari umubembe. Mwumvire na ibya kandi tuzuma ababembe icyo gikonwa abantu babizaga. Ariko umwami ntako Imana yaramukoresheje ikamugisha, igahera umugisha n'igihugu cye. Icyo gihe Abasiriya bajyaga gutabara bakarema imitwe y'abanyazi. Bukeye bajya mu gihugu cya Isirayeli, banyagayo umukobwa muto, abo umuja wa Mukanamani, umukobwa muto. Bukeye uwo muja abwira nyirabuja ati, icyama databuja agasanga umuhanuzi w'i Samariya yamukiza ibibembe. Oh la la. Aka kana k'agakobwa mu by'ukuri ndera umwana muto nashatse kwisoma, nashaka kuvuga ariko nashatse kwisoma ngo mwumve ko yari umwana muto. Umwana muto atandukanye n'ababyeyi be, umwana muto atandukanijwe kandi uyu nguyu Namani wabigize mu ruhare, ari wabaga yayoboye ibitero. Umwana atandukanye na se, atandukanye na nyina, atandukanye n'abavandimwe, batandukanye na bene wabo bose, baraje bamugize umuja. Reaction imyitwarire yari ibereye uwo mwana w'umukobwa ari kwanga abo bantu bose. Rwari urwango, nta n'umuntu ari kumugaya ngo yanze wabo. Yari umuje ntabwo yari gucika n'akuye gute, ariko ubusanzwe yari kwanga abantu bamutakaje n'umuryango we akabanga. Ariko muri we yaragiye aba umucyo muri wa muryango. Yawe mbega akakobwa keza. Aravuga ati, Imana namenye, Imana yo muri Isirayeli namenye, Imana ishobora byose, Imana ikunda do nabo buri akushaka kwara mubaniye neza. Ariko hari igihe ugira umuntu neza, inambwe bari baramugira rirenze urugero, ariko ariyemeza abagira neza. Aravuga ati, icyama yo mbega ibintu biryoshye we. Bukeye uwo muja abwira nyirabuja ati, icyama databuja agasanga umuhanuzi w'i Samariya bakamukiza yamukiza ibembe. Mbega urukundo niko byabiro. Amakuru turayazi, yenda kubatayazi. Ikindi yari umwana agomba kwavugisha ukuri, yari yareze imbuto, yari abantu bamuryango ababera umucyo, yera imbuto zibereye abana b'Imana. Bari bazi ko gukora umunyakuri, bari bazi ko badakabya. Mbese yaragiye ahagarira Imana Isirayeli mu muryango w'abapagani. Nta kintu cyiza nko kumukozi w'Imana ukora ambasaderi, kuba ambasaderi mwiza. Njya nibuka amakuru dusoma ya Sebukwe wa Mose. Sebukwe wa Mose yaragera musanga Mose uzi ko nabwo wari uhagarariye Imana mu Isirayeli igihe bari mu butayu, igihe bari barimo kugenda. Noneho Sebukwe ajya kumusura, aravuga ati, mbega umuntu urushye. Ubu se rwose abantu bose bazajya baza ntabwo twasoma kuri uyu mwanya mutoya, ariko usomye mu Kuva 18 cyane cyane kuri 24 niho tubona ngo Mose yumva inama za Sebukwe. Yaravuga ati, no, reba abantu b'inyangamugayo ubahitemo, noneho bajye bakurikira, bajye baca imanza, izabananiye abarizo bakuzanira. Mose aramwumvira.
sebukwe wa Mose yabaye umucyo kuri Mose, amugira inama arazumva. Ndayamubwire ngo nta kuntu wavuga ngo umukristo ahantu utabera umucyo abantu, ahubwo uri umwijima. Ese wa mudamu we kwa sobukwe umuryango washatse muri umucyo cyangwa uri umwijima? Waraje ngo wonyongera kuvugana n'abashikiwe n'abanyira n'abanyina baramukoze n'umuvugana. Ese kuvuga ngo urasenga aho abana b'umugabo mubanye mute? Aho ntubanga ngo ntabwo wababyaye kandi no ukwiye kukwereka urukundo kurenza abandi abo wabyaye. Abaturanyi mubaye mute? Ese uri umucyo aho utuye cyangwa uri umwijima? Twese nanjye ndibwira ibyo mbabwira, nanjye ndibwira ndagira mbabwire ngo nanjye niga, nanjye uvuga kugira mukagira ngo nabigize ndacyarwana nanjye urugamba. Ntabwo ndagira aho Satani ategeze imyamba, nanjye ndacyari ku rugamba rwose. Ariko reka muri turangiza uyu mwaka dutangira undi, twatangiye undi, tuvuge ngo reka mfate ingamba, mfate icyemezo cyo kuba mpagarariye ijuru ku isi. Imana ishimwe cyane. Ndayamubwire rero ngo kugira ngo bishobore mera nka mwana w'ikirara. Yenda ntabwo wa mwana w'ikirara dusomye mu butumwa bwiza bwa Luka, mwanditswe na Luka igice cya 15, turahabona ko guhera kuri 11 ngo umugani w'umwana w'ikirara. Baratubwira ko hari umwana bikansome nihuse, kandi arabwira ati hari umuntu wafite abahungu ariko reka mavuge ne gutinda. Noneho hari umuntu afite abahungu rero, noneho umwaza umutaza avuga ati papa mpibyange nigende. Aragenda ngo byashayisha abijyana mu nda, yajya ku nzoga n'ibitindi byose, amafaranga aza kuzashira, aburi inzara iramwica pe, ubukene buramwica, asera ngo aragira inguru. Ndebe muhisire ujya kuragira inguru. Noneho ntibamuhe akasigara yifuza iby'ingurube zirya. Nawe mu by'umwuka ushobora kuba ugeze ku rwego wifuza n'iby'ingurube zirya. Ese reka mubwire, umukristo yo mu busambanyi, umukristo yo kwambura, umukristo wihebe, erega kwiba kutagira kwizana ibyo n'icyaha. Kutizera Imana bifata nk'icyaha. Nubwo ntabwo uzi ko Imana ari Imana n'umwana wayo. Uwo twavuga ngo agiye kure cyane, sinzi aho wagugeze ugereranyije naho hafi y'Imana. Reka dwe ngo uyenda ari mu birometero 50 n'Imana, nibyo mpfa kwivugira. Yenda uri mu 20, urusanda ni 10, ariko nta muntu umwe kuri iyi si wavuga ngo yageze yajya koze iby'Imana ishaka 100%. Ntawe ndabona, nta n'uwatinyuka kubyatira ngo bivuge. Ariko ndagira ngo muri uyu munsi uhaguruke, ubu ndahagurutse kuko dusomye reka yenda dusomye ku 16, yifuza guhazwa n'ibyizo ngurube zaryaga yaragiraga, ariko ntihagire ubimuha. Nuko yisubirayemo aribwira ati yo isubiramo mukunzi wanjye, dutangira umwaka mushya 2021. Nuko yisubiramo aribwira ati abagaragu ba data ni benshi kandi bahazwa n'imitsima bakayisigaza, naho nge inzara insinze hano muri za ngurube. Mana yanjye reka mpaguruke, nawe haguruka avuga uti fata ingamba gutirika mpaguruke njye kwa data mubwire ni data nacumuye iyo mu ijuru no maso yawe, ntibinkwiriye kwitwa umwana wawe, mpakambe nk'umugaragu wawe. Arahaguruka ajya pasi. Haleluya. Ariko mwumve rero, agituruka kure saramubona. Ise ni nkawe yahoraga arekereje ati umwana wanjye araturuka yewe, umwana wanjye araturuka yewe, umwana. Ise yahoraga arekereje. Ndayumvira ngo papa wo mu ijuru, Imana yakuremye ihora irekereje. Sinzi bari kurekereza ariko Rwanda kiza ihora gutegereje, ihora gutegera amaboko. Ikubwira Yesu yaragupfiriye, ku musaraba niwe yapfiriye, ku musaraba niwe yaremera bambwa, bamuramutuka, bamucira mu maso, baramuboha. Yo haraho yajyaga bakamwirukana kubera wowe niba sinzi watwa Margarita zino Maria sinzi wivuga ngo twari benshi cyane. Wowe yavuti Yesu niyo mbagiye ne kwisi kuza kamfira. Donc agituka kure saramubona, aramubabarira, arirukanka, aramuhobera, aramusoma. Na ya myenda na bwa bukene bwa butindi bwose, nawe ngo nusange Yesu kuri maze byukura bagirana. Haleluya. Uwo mwana aramubwira ati data nacumiye kuyo mu ijuru no ku maso yawe, ntibinkwiriye kwitwa umwana wawe. Ariko sa ntabwo ni nkaho yaramaze kumubabarira kera. Noneho rero nibwo yagati nihute muzane turabizi mubaza bamwambika imyenda myiza bakimashaki byubushye bamwambika n'impeta. Yewe niba musina kubwira. Noneho turangiza rero mbwine ngo wowe ari kuri iki kiganiro
haguruka usange Yesu akuruhure, ubyuke urabagirane, nawe ubere umucyo ahakuzungurutse, ubere umucyo ukorera, ubere umucyo mu muryango wawe, umucyo akuzungurutse. Kandi nta kindi banga reka soreze kuri iri jambo tubona ko hariya havuga muri kuva mu 34 aho Yesu yagiye agatindana n'Imana, hatubwira ko impamvu Mose yaje arabagirana. Usomye kuva mu 34:29-35 urabona ko Mose yamaranye n'Imana iminsi myinshi, aza amaso ye harabagirana, kandi muko rigeze kumwicaye nawe ubyuka urabagirana. Ariko ibanga no gusanga Yesu akatujyabiye byose ugatindana nawe nka Mose bagasigara harabagirana. Nicyo nkwifuriza, nongera kwifuriza umwaka mushya 2020, ariko nta kindi, nta rindi banga ryera ryirabura no gusanga Yesu ugatindana nawe, hakubera inshuti, ukamubera umwana akakwera Imana. Nibyo nkwifuriza mu izina rya Yesu. Reka dusenge dusoza. Yagora ku Mana ishobora byose, tuje imbere tugushima, turaguhimbaza, tugushimiriza n'urukundo rwawe Mana. Turagusabye ngo buri wese kuri iki kiganiro afati ingamba zo kugukurikiza, maze umuhamuro mvajuru umunezeze. Ya mahoro wampaye papa, ya mahoro wampaye niyo nyira mu bigerageza bari yuha buri wese kuri iki kiganiro. Tubisabye tugize ko tubisabye mu izina rya Yesu. Amina.